Ikindi cya kabiri, ubu wirirwa uzenguruka mu mazu y'abandi, ureba abasore b'abandi, muhuriye ko twe turi ba kavukire tuba dutembera kubera ko tuziranye n'abantu, nk'uko nari nje kwirebera Jojo na Nyambo ngo twigire mu nama, nkawe widumbukiza gukora iki? Yo, wakwibaza ngo ni gute Niyori abakobwa bose bakomeza kumurwanira? Wakwibaza ngo ni gute Niyori abantu bose bumva bakundana na Niyori? Ese Niyori ni mwiza? Ese Niyori akora iki ku buryo abakobwa bose birirwa bari kumurwanira? Turabizi ko Dede ahora ashaka uburyo yahura na Niyori, kandi turabizi ko na Mutesi nawe ni uko aba ashaka uburyo bwatuma ahuza na Niyori. Nyambo we yamaze gufatisha. Ese Niyori afite irihe banga, akoresha irihe banga rituma abakobwa bose bumva ko bahura nawe? Guys, nimugeze hano kuri Venki Empire, mwaha ikaze. Ndagusaba kugira ngo wihangane iminota 12 zonyine, tuganire kuri filimi yacu Ibanga, niba uri umunyamuryango wuzuye. Ese guys, wowe kubona Niyori ibikorwa byose azakora bituma aba mwiza, kandi tuzi ko Niyori nta kazi afite, nta mafaranga afite, ese Niyori we bamukundira iki? Guys, ndagusaba kugira ngo ntuve hano kuri Venke Empire kino kiganiro kitarangiye, kuko uraza gusobanukirwa ibintu byinshi. Guys, tugarutse hano mu mujyi kwa Kiramani, turabizi ko Kiramani ubu ngubu tuvugana ari mu byago. Kiramani bagiriye kumufatira irembo ku muntu badakundana. Kiramani turabizi ko yagiye gufata irembo kwa Queen, kandi tuzi ko adakundana na Queen. Ese ingaruka ziri muri biriya bintu ni izihe? Ese Queen we naza kumenya ko ari Kiramani baziye gufatira irembo iwabo, kandi azi neza ko badakundana, ese Queen we azabyakira ute? Guys, naguciraga mu mayange. Ndagusaba kugira ngo ubundi ubu uri hano kuri Venke Empire iminota 10 zonyine, ubundi tuganire kuri filime yacu Ibanga byeruye. Guys, ese wowe, duhereye kwa Jojo na Gahima, ese wowe ubona Gahima imyitwarire ye izatuma arambana na Gahima na Jojo? Ese ubona Gahima utangiye kugenda yegereza Dete gake gake, ese ubona Gahima afite uburenganzira bwo kuba yakundana na Jojo ku buryo barambana? Ese ubona hari amahirwe ahari ko Jojo nafata Gahima ari kumuca inyuma, ubona Jojo afite amahirwe yo kuba yababarira Gahima, bagakomezanya bagakundana, ndetse bakomezanya bakaba umugabo n'umugore? Guys, biragoye ko Jojo yabyihanganira ku muntu uba ushaka no kugira ngo atandukanye murumuna we ndetse na Niyori. Biragoye ko Jojo ibi bintu yabyihanganira. Turabizi ko na Gahima azi neza ko Dete ubu ngubu tuvugana ari icyago ku muryango. Turabizi ko Gahima azi ko neza ko Dete aba ashaka kugira ngo atandukanye Niyori ndetse na Nyambo, kandi tukaba tuzi ko Gahima ubu ngubu tuvugana yamaze kwinjira kuri Dete, ashaka kugira ngo bajye bahura mu ibanga, bajye bahura bakore amabi. Ese guys, Gahima umwanzuro afashe yaba ari umwanzuro mu buzima, yaba ari umwanzuro wa kigabo? Guys, turabizi ko nta mugabo muzima uca inyuma umugore we. Ese Gahima twizeraga mu giturage nawe yaba agiye kuturumbira? Ese Gahima twizeraga nk'umuntu w'umumarayika mu cyaro yaba agiye kutubera ikirumbo? Guys, niba uri umunyamuryango, ikintu cya mbere ngusaba ni ukugira ngo ukurikirane iyi behind yose irangiye, kandi ndagusaba kugira ngo niba uri umunyamuryango ube wakora subscribe, maze dukomeze tugende mu zindi behind zose mba ndi kubagezaho umunsi ku munsi. Ese guys, wowe kubona Dete ndetse na Mutesi bari gushwanira Niyori, kandi tukaba tuzi ko muri abo bantu babiri nta n'umwe wo Niyori akunda usibye kuba bari kumurwanira, ese wowe ubona muri bino bintu hatarimo abibeshya? Ese ubona Mutesi we ibintu byaba ari gukora ari byo, kurwanira umuntu utarigeze anamubwira ko azamukunda n'iri na rimwe? Ese wowe kubona Dete nawe akomeza kurwanira Niyori, kandi tuzi ko Ibi bintu byose Dete ari agakino aba ari gukina Niyori? Ese Dete ibintu byaba ari gukora we ubona binyuze mu muco? Guys, ndagusaba kugira ngo rero utange ibitekerezo byawe, umbwire ukuntu wiyumva. Ese ubona Niyori nakomeza kugendera muri zino nzira mbi bitazageraho akanabipfiramo? Ese ubona ko Yves yamureka akakomeza kwidegembya kandi tuzi ko yamaze kumutwara Nyambo? Ese ubona Yves iryo kosa yariko ryo kugira ngo Niyo akomeze amwirata imbere kandi tuzi ko yamaze kumutwara umukunzi we? Guys, biragoye ko Yves icyo kintu wakihanganira, kandi turabizi ko Yves ubu ngubu tuvugana umupangu we afite ni ukuba yarimbura Niyori n'imizi ye yose, ni ukuba yafata Niyori akamutwara Nyambo ndetse agasiga amugiriye nabi. Ese Yves kuri iyi nshuro noneho yaba ari gupanga kwica? Ese murabona Yves yaba agiye gukora igikorwa cya kigabo, kuba agiye gupanga undi mupangu wo kuba yagirira nabi Niyori? Ese Yves kuri iyi nshuro agiye gukora iki? Guys, turabizi ko Yves afite umukozi, turabizi ko uwo mukozi ndetse kugira Niyori azamucike ni ibibazo. Turabizi ko Niyori ukuntu yiyumvamo Dete ntiyapfa kuba yamuta inyuma ndetse ngo areke kuba yamuvugisha. Guys, turabizi ko Dete nawe igihe icyo ari cyo cyose aba ashaka kugira ngo abe yahimukira Niyori. Ese Niyori mu gihe ataramenya ubwenge murabona azapfa kuva mu nzara za Dete? Guys, biragoye. Niba uri umunyamuryango, ikintu cya mbere musaba ni ukuba warakoze subscribe hano kuri VK Empire. Ikindi cya kabiri ngusaba ni ugutanga ibitekerezo byawe, ukambwira ukuntu wiyumva kuri filime yacu Ibanga. Murabizi ukuntu tubemera cyane, murabizi ukuntu muri abantu b'intwari hano kuri VK Empire. Kandi guys, ni muri umunyamuryango, ndagusaba kugira ngo ntuve hano kuri VK Empire udatanze ibitekerezo byawe. Ese guys, murabizi ko twigarukiye kuri mama Niyori ndetse n'umuryango we. Murabizi ko mama Niyori ibanga rye rimwe ryamaze kujya hanze. Murabizi ko Tereza kugira ngo abe yabona imitungo ze afite ari uko yagurishije Kiramani. Ese Tereza mubona igikorwa yaba yarakoze ari igikorwa gifatika? Ese Tereza yakagombye kuba yaragurishije umwana kugira ngo abone ibintu byatungisha undi yasigaranye? Ese Tereza umwanzuro we yafashe ni umwanzuro muzima? Guys, ndagusaba rero kugira ngo utange ibitekerezo byawe, umbwire ukuntu wiyumva. Ese Tereza, wowe iyo utekereje ko Niyori yamaze kumenya ko yakoze ibya mfura mbi akagurisha murumuna we, ese Tereza mubona azasobanurira Niyori ibiki? Ese Niyori ndetse na Kiramani nibamara kumenya ukuri kose ko kugira ngo batandukane ari mama we wabikoze akaba yagurisha umwana umwe, ese mubona Tereza we azakomezanya kuba yagendana Niyori n'ibinyoma byose yamubeshe? Ese ubona Niyori azapfa kwemera ibintu byo yamubeshe akabifata nk'ukuri? Guys, niba uri umunyamuryango, turabizi ko ubu ngubu Tereza nawe ari mu mayira abiri, ntabwo azi inzira yo yanyuramo kano kanya, inzira y'ukuri ndetse n'inzira y'ikinyoma. Guys, Tereza ubu tuvugana ntabwo yemera ko Niyori aba yajya mu mujyi kugira ngo ataba yahura na Kiramani. Tereza turabizi ko ubu ngubu tuvugana ntabwo yigera akanagera mu mujyi kugira ngo adahura na papa Kiramani. Ese mu gihe Niyori azaba yagiye mu mujyi agahura na papa Kiramani, mubona hazaba iki? Ese Niyori yazagera mu mujyi agahura na Kiramani, ubona hazaba iki? Ese urabona filime yacu Ibanga itagiye gufata indi ntera? Guys, filime yacu Ibanga murabizi ukuntu ihishe byinshi. Filime yacu Ibanga ibahishiye utuntu twinshi, ndetse ku muntu ukurikirana bene sense zose ziba ziri guca hano kuri Venki Empire, ndamushimira yahisemo neza. Ndamusaba kugira ngo rero niba atarakora subscribe aba yakora subscribe, maze dukomeze tugendane mu zindi bene sense zose tuba turi kubagezaho umunsi ku munsi. Guys, rero niba uri umunyamuryango, ikintu cya mbere musaba ni ukuba wagira Niyori inama cyangwa se. Ukaba wagira Nyambo inama kugira ngo urukundo rwabo rukomeze rujye mbere, ndetse kugira ngo hatagira n'umuntu bivangira mu buzima, mu rukundo rwabo. Kandi guys, turabizi ko uru rukundo rwabo, igihe rutazaba rushyigikiwe n'ikintu cya nyacyo, turabizi ko urukundo rwabo rutazaramba. Turabizi ko Niyori, mu gihe akigendera mu gakundi ka Dete, turabizi ko urukundo rwabo we na Nyambo rutazigera rubasha kugira ngo rurambe. Turabizi ko Niyori, mu gihe atarakatira Dete ngo abe yamuva iruhande, turabizi ko Niyori ubu ngubu tuvugana ntabwo agikundana na Nyambo, aba ahari adahari. Guys, rero niba uri umunyamuryango, urabizi ko tubakunda, murabizi ukuntu tubemera cyane. Kandi guys, murabizi ko ubu ngubu tuvugana Killaman nawe, nubwo yagiye gufata irembo kwa Queen, ari mu byago. Killaman, nubwo yagiye gufata irembo kwa Queen, turabizi ko atigeze akundana na Queen. Turabizi ko biriya byose bakoze ari umupangu. Turabizi ko Queen nawe atazi umuntu wo baziye gufatira irembo. Turabizi ko Queen nawe azi ko ari umukunzi we waje gufata irembo iwabo. Ese Queen we naza kumenya ukuri ko ari Killaman waje iwabo gufatirwa irembo, ese urabona Queen we azabyakira ute? Ese ubona Queen azabyakira nk'ibintu bisanzwe? Ese ubona Queen azabyakira nk'aho ari ibintu biri aho ngaho gusa? Guys, rero murabizi ukuntu tubemera, murabizi ukuntu muri abantu b'agaciro hano kuri Vinki Empire, murabizi ukuntu muri abantu b'agaciro kuri filime yacu Ibanga. Ndetse niba uri umunyamuryango wa Miss Nyambo, ndetse ukaba uri umunyamuryango wa filime yacu Ibanga, ikintu cya mbere musaba gukora ni uko watanga ibitekerezo byawe, ukambwira ukuntu wiyumva kuri filime yacu Ibanga, ndetse ukanakora subscribe no kuri Venke Empire, maze tugakomeza tukagendana mu bindi bikorwa byose tuba turukora umunsi ku munsi. Guys, rero nta gutinde, murabizi ko tudatinda amagambo. Ndagusaba kugira ngo nuza kuri episode ikurikira filime yacu Ibanga. Ndabakunda cyane, muri abantu b'agaciro hano kuri Venke Empire.